None bakomeje kunyirebera, ariko nimunshima namwe muzagaruka. Ntimwabonye se uko byagenze? Ngaho muhindukire murebe shobuja. Ari imfura igihugu kinyurwa nacyo. Ndagira ngo naza nsanga ubundi burya ngo iyo ubwera imboga zibaburwa n'umuriro, hanyuma wabwira umwuka mugasanganirana. Ngwino ngana rero, hanyuma nkwereke umuryango. Aha nari gusaba amashyi atarayibishye. Ngwino usange wese akomera, urabona ni umugabo woroshye. Ngwino, ngwino, ngwino nawe. Hanyuma wa mfura we rero, uyu mugabo urora. Yego. Ndifuza ko iyo nkoni yireka ataza kugira ngo hari inshyimbo umuteranye, dore ntabwo ari Dawidi urwana na Goliyati. Ngaho gera imbere. Egera, egera nkuramutse. Egera nturora. Iyi mihati wayihaye rubanda, urenda gukikira byinshi, amafaranga ntahagije. Uraho Rwema rwegamiye ingoma, komera sha. Iyo guma. Ugeze muri kidatire nuko umuryango mwiza abazirafuti, dore umukwe, dore umukwe udatungutse amajigo nk'uwahekenye ibigori, dore umusore mwiza w'imbavu ndende nk'uwanyoye inka. Nuko sha, si ubu kare kose iyo umbwira ko ari uyu mba nagucishije iriya hose. Nanjye ibyo wankoreye nabibonye. Ni wowe wabyiteye. Urakoze iyo cyane. uza umbwira ko ari uyu. Ariko nanjye ngwije umubyizi. Nuko. Maze rero- Hanyuma uyu mugabo rero, yego, ukumurora, ntiyigeze aducisha inka z'inshacyuho. Twigeze duterana mu nama niturangiza ngo tumwigeho ku makosa yakoze. Yego. Uretse ubuhanga afite, ntabwo bumuhangayikishije. Erega wivuga. Hanyuma reka, buretse ntivunika, ngibyo bintu muhaye kandi izindi mbaraga zunze umuryango, ubundi bikajya kwinywera, ariko wambwiye. Nkorera. Ubirekere uriya muntu nabonye Nshimye ahambaye. ko utampfunyikiye amazi. Oya, nta kibirebire. Zamura ibiganza sha, urebe n'ukuntu wiyereka. Zamura ibiganza nturura, reka njye kwinywera, kajye kwinywera. Sara we. Sara, umukwe wakoye muri uyu muryango tumwicaza mu twicara abami, nubwo atari utwa Nyaruteja. Uwo murimo ndawugushinze. Twishime, abanza azamura ibiganza turamukanye twese. Urabanza urebe hano mu muryango uvuyemo, ubabwire uti mwakoze kunshyigikira, bagukomere amashyi n'impundu nyinshi cyane. Uze guhindukira umuryango uguhaye umugeni, umuryango ukuyemo uzakubera mama w'abana, nabo musuhuzanye, bagukomere amashyi menshi n'impundu nyinshi. Bikore gitore, twishime, amashyi menshi cyane. Uze kumpindukirira nanjye musi, uze muramutse, turamukanye. Dore Kagerimana, urakaza neza iwacu. Amashyi ese ko mutaba amashyi mo Kagerimana? Amashyi mbasobanura akagendera ku igare. Ndaza gusaba rero parrain aze kugufata akaboko cyangwa se akugenda imbere, baze kugushyikiriza ya nshyimbo yawe. N'ubundi inshyimbo ya Tuyishime muze kuyimushyikiriza, maze abandi mugume aho mwari muri. Parrain na Tuyishime baraca ino nzira berekeza hariya mu twicaraho twa Nyaruteja. Ubwo abari hano mwegerane kugira ngo babone inzira hano. Ibintu byiza cyane, batambuka neza batikanga. Parrain umugenda imbere, akugenda inyuma, dore niyo mpamvu aba yaguhisemo kuko wamutanze kugerayo. Amashyi menshi cyane batambuka. Aba basore rero bisa nkaho hari ikintu bari kureba kandi gishimishije kinashishikaje, bakabaye bakurikije amaso sebuza, none bakomeje kunyirebera, ariko nimunshima namwe muzagaruka. Ntimwabonye se uko byagenze? Ngaho muhindukire murebe shobuja. Biragoye kunkuraho amaso, ariko mwihangane yo, mwihangane, mugire umutima ukomeye, ntabwo byoroshye. Mu gihe se ibintu bikomeje kugorana, ndaza kubasaba n'ubundi muze kuguma aho mwari muri, aho mwari muri. Tuyishime, uraza kuzamura iyo nkoni, batatu babwira uti mwerekere hariya. Uti namwe nimubishima rwose muzangenze uku mwerekeze hariya. Amashyi menshi cyane, ariko twishime. Murabona ukuntu abikora neza yitonze, ati namwe mujye hariya. Ubwo nawe usigaye urihitiramo aho ujya, ariko niza hano wari kundamutsa. Ngaho ugendera. Ndagira ngo rero mushyika mu byimbo mukomeze muhagarare, mutaza gukora ikosa ryo kwicara waduteranyirije hano ataricara. Twishime. N'ubundi gahunda ni yayindi, zamurira umuntu babwira uti turawanse maze ndore. Amashyi menshi cyane, ati mwicare. Ko mbona mutabyumva, hari umuntu wakomeje kunyirebera. Reka mbanze muramutse nyankona, ibintu birakomeye. Gufashe ndagira ngo uzamure ibiganza uriya mutwe icamo witwa Nyaruteja. Ibyo bintu warabisengeye, iyo ntebe warayisengeye, abagufashije gusenga, abaraye amajoro. Amashyi n'impundu nyinshi cyane, dukomere twishimire, yaba umuryango avukamo ndetse n'aho agiye. Mujye mbere mukagira Imana. Zamura ibiganza bagukomere amashyi menshi n'impundu nyinshi cyane, maze ubundi uze kunkundira abo babyeyi bari basobejemo mu mpundu, mwongere izo mpundu zanyu babyeyi n'amashyi atari amasabano. Hariya hari ababyeyi batatu, bariya bambaye imikenyero isa move, bari kuvuza impundu nk'ishima. Bemereye inka nubwo ntabizeza itaha ryayo, ariko ntayemeye. Maze twishime. Ndaza kugusaba urebe pare, umukore mu kiganza, umubwire uti wakoze kunshyigikira. Ibintu byiza cyane. Abakameramani ufotora beza niyigora, ubwo ndakeka iyo nayo yabaye. Maze uze kongera uhine uruti umwanya musubiza ababyeyi. Ibiganiro byanyu biratunyura. Murakagira Imana, murakabyara. Tujya n'ubutaka bwatashywe.